Uraga n'ikibazo cy'amata atari meza asa naho ari mifumbi. Tunono twagera kuri cooperative bumwe bayapima bagasanga amata atari meza bigaho ngombwa ko tuyabogora bayabogora. Umukozi batwohereje yatwunganiye byinshi cyane. Kugera cyagenda amata isuku mu mata aragenda kwigisha aborozi gukama neza bogeje ibintu bakamiramo bo akagenda mu kiraro nibagiye gukama akabanza koza inka ku mabere nk'uko yabibigishije. Rero kabone umukobwa yatwunganiye cyane kandi akabigisha uburyo bazajya bavura inka nibura mu mezi atatu bakabije ko bagomba guha inka imiti. Aba ni bamwe mu bacunda bo mu karere ka Gicumbi aho bavuga ko mbere bahuraga n'ikibazo cyo kubogora amata kubera batamenyaga ko inka zabo zirwaye ifumbi. Ariko nyuma yaho RDDP yafi bahaye abakozi bita ku matungo yabo umunsi ku munsi bavuga ko basubijwe. Nyuma yo kubona veterineri bakihagera baradusuye batwigisha uburyo amata agomba gukamwa akamwima mu isuku. Noneho batwigisha uko twagombye kurwanya ifumbi mu matungo mu bworozi bw'inka. Noneho nyuma baranatuvura rwose amatungo. Mu karere ka Gicumbi abafashamyumvire barigishijwe ku buryo bagenda bafasha abandi borozi mbere y'uko na ba veterineri bahagera nko kubahugura gupima ifumbi mu mata ndetse no kwivurira inka zabo. Aborozi bagenzi banjye rero ikintu mbafasha, turi aborozi 30 twishyize hamwe borora nabo by'intangarugero ariko si bameze nkanjye bitewe n'uko umwe afite inka imwe undi akaba afiteho n'akanyana. Ariko noneho ubwo nuvuga ngo duterana kabiri mu kwezi. Iyo duteranye twiga gufata neza inka, twiga guhinga ubwatsi, twiga n'indwara zaba zaje ku buryo umuntu yamenya akavuga ati indwara iyi niyi yateye inka yanjye agahita ambwira, nanjye nkahamagara veterineri agahita ateramo akaza akareba ikibazo inka yagize. Iryo tsinda ryacu tugira n'igihe cyo guteza inka zacu vitamine. Noneho ubwo nyuma y'amezi atatu veterineri aza akadufasha tukagura imiti akaza akaduterera twese akagenda. Nyimara rero kuvanga wa muti na ya mata nagize muvuga ngo ku rugero rungana, ubwo ni ukuvuga ngo nkurikizaho kuvanga ya mata. Ni ukuvuga ngo mfata akanya ndimo nyavanga gutya kugira ngo ayivange nindangiza nze kureba ikibazo ya mata yagira. Ni ukuvuga ngo rero nkimara kuyavanga gutya hari ibimenyetso anyereka. Ni ukuvuga ngo aya mata yanjye namaze kuyavanga n'umuti navanze nsanga yose arasa nkaho arekuye. Ubu ni ukuvuga yuko ino nka nta kibazo cy'ifumbi ifite. Ubwo rero nkavuga ngo mu rwego rwo kuyikorera isuku nashishikariza n'ubundi na bagenzi banjye kugira ngo bajye babasha gukorera isuku neza inka kugira ngo twirinde indwara y'ifumbi. Hari aho tugeze ku buryo twizeye ko ikibazo cy'ifumbi nta kibazo tugifitanye nacyo. Ku makusanyirizo y'amata baraterura bati harakabaho RDDP yafu iyo yabafashije muri byinshi. Bapfushaga amata umunsi ku munsi ariko tutazi ko ari impamvu y'ifumbi bite. Bazanye umukozi wa RDDP rero nari yafu, niri yafu yohereje umukozi ariko ku nkunga y'umushinga RDDP. Twarabanye muri imirenge yacu, twabanye igihe kirekire bapima urugo ku rundi dusanga inka zararwaye pe. Kuva icyo gihe rero tumaze kubona ko inka zacu zirwaye twafashe gahunda yo kuzivuza. Turazivuza zirakira, ndakeka ko amata twabagoraga yaragabanutse cyane. Aba veterineri boherejwe na RDDP yafu gufasha aborozi bavuga ko aborozi nabo bafite inyota yo kwita ku nka zabo ndetse nabo hagati yabo uko bafashanya ubwabo nubwo kubumvisha byari bigoye. Hano nasanze batazi ikintu kijyanye n'isuku, batazi gukama ibintu inshuro ebyiri, ariko narabibatoje ko bagomba gukaraba intoki mbere yo gukama. Ikindi mbatoza ko gukama inshuro ebyiri ari byiza. Hanyuma mbatoza no korora inka za kijyambere zitanga umukamo. Icyo gihe ifumbi yari iri nko kuri 80%. Umwaka wa mbere turayirwanya ko umwaka wa mbere warangiye igeze kuri 57%. Noneho ubu muri kontera kabiri ngiye nageze amahirwe yo kugaruka hano turongera turayirwanya, ubu yari igeze ku kigero cya 30%.
tugitangira byari bigoranye ntabwo umworozi yumvaga kwifumbikira cyangwa ko yavurwa n'imiti ya kizungu yumvaga ari ifumba ari indwara ibaho gutyo gusa cyangwa akavuza ibyatsi cyangwa akayihorera ariko ubu bagenda bumva kwifumba ari indwara ikira kandi ko kuyirwanya bishoboka RDDP RIAF yitaye ku borozi bo muri kano gace ka Gicumbi ibigisha uburyo kibagomba kwirinda indwara y'ifumbi kwita ku nka zabo ndetse n'uburyo kibagomba guharanira ko umusaruro w'amata ukomeza ibi byose aborozi bakaba bongera gusaba RIAF ko yabafasha gukomeza kuba bagira ba veterineri babafasha umunsi ku munsi BTN TV mu karere ka Gicumbi ndi Imanirawo Jean Paul.